Mu kiganiro cy'uyu munsi turagaruka ku mateka ya Didier Drogba benshi mwamenye ari mu ikipe ya Chelsea ndetse n'ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire. Didier Drogba ndi rutahizamu w'umunya Cote d'Ivoire, ni umwe mu bakinnyi beza babayeho b'abanyafurika batazibagirana mu mateka y'umupira w'amaguru. Ni umwe muri ba rutahizamu beza isi yatunze. Yari azwiho gutsinda akoresheje umutwe, imipira y'imiterekano, gucenga, w'imipira bagenzi be no kubyiga ba myugariro. Ni umugabo uzahora ahabwa icyubahiro muri Chelsea FC yo mu Bwongereza, aho ari ku mwanya wa 4 mu bakinnyi bayitsinda ibitego byinshi mu mateka yayo, aho yinjiza ibitego 164 mu mikino 381, anayihesha ibikombe 4 bya shampiyona, 4 bya FA Cup na kimwe cya UEFA Champions League. Nawe kandi mukinnyi watsinze ibitego byinshi mu mateka y'ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire, aho yinjiza ibitego 65 mu mikino 105. Nyamara ariko nubwo ari intwari ya benshi, akaburwa ibitoro rutazibagirana ku makipe yakiniye by'umwihariko ikipe ya Chelsea n'ikipe y'igihugu. Mu mavuko ye ntabikekaga, yewe nta n'uwari uzi ko azandikwa mu bitabo bivuga abanyabigwi, nanjye nkamugarukaho muri iki kiganiro cy'ibyamamare muri sport. Nyamara ariko ubanza umumarayika yaramubonekeye akabimubwira, kuko we yabyumvagamo akiri muto. Uyu ni mama we asobanura uburyo akiri muto yajyaga amubwira ko azaba icyamamare. Yarambwiye ati ntugire ikibazo rwose nzaba icyamamare. Drogba yatangiye kwandika amateka ku myaka itandukanye n'iy'abandi bakinnyi twagiye twumva cyangwa twabonye. Didier Drogba niyo mazina yahawe n'ababyeyi be tariki ya 11 Werurwe mu 1978 ubwo yageraga ku isi y'abazima. Ni mu mujyi wa Abidjan muri Cote d'Ivoire. Iyo uzaba igihangange uvuka utandukanye n'abandi bose, ufite umwihariko wawe. Nako byagenze kuri Drogba, kuko amavuko ye arimo amayobera ndetse n'imikurire ye iratangaje. Abatemera bo bashoboraga kubyita amarozi cyangwa umugani w'Abanyarwanda bakavuga ko ari inkunguzi. Ubwo abandi bana bavukira amezi 9, Drogba we siko byagenze, kuko yavukiye amezi 10. Yanamenye kugenda afite amezi 6 aho kuba 9, nk'uko Didier Drogba mama we yabibwiye televiziyo muri Cote d'Ivoire. Uyu mubyeyi nawe wahaye Drogba izina ry'akabyiniro rya Tito, amwitiriye perezida yakundaga witwaga Marshal Joseph Tito wayoboye Yugoslavie. Avec son histoire, vous savez. Moi j'ai porté la grossesse de Didier. En général, les grossesses c'est 9 mois. Hein? Je l'ai porté 10 mois. Didier namutwise amezi 10 aho kuba 9. Ubusanzwe indi mara amezi 9, ariko kuri we siko byagenze. Yatangiye kugenda kare, kuko yatangiye kugenda ku mezi 6. Yavutse atinze, ubanza ari nayo mpamvu yasimbutse izi etape. Et pour se rattraper, il a fallu qu'il saute les étapes. À l'image de... Mu buzima bugoye, Drogba yaje kugwingira kubera ko ababyeyi be Albert ndetse na Didier Drogba batari bafite ibyo kumutungisha bihagije, kuko amakiriro ye bayakishaga nyirarume Michel Goba wakenaga nk'uwabigize umwuga mu Bufaransa. Nyamara ariko ngo imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho, na Bibiliya nayo ibivuga neza ko akabuto gato ka sinapi kavamo igiti kinini cyari kaminyoni. Drogba nawe asa n'ako kabuto, kuko nubwo yahuye n'ibibazo by'imikurire mu buto bwe bitamubuje gutangira kwitoza ruhago. Didier yakundaga gukina umupira aho yabaga ari hose, twashoboraga kumugurira ibikinisho, ariko iyo habaga hatarimo umupira wo gukina byasaga nkaho ntacyo twamuhaye. Nk'abandi babyeyi bose twohereje Drogba kwiga kugira ngo wenda azabe dogiteri. Abo ni ababyeyi ba Drogba. Ku ruhande rwa Drogba nubwo yabigwiwe akuze, ariko amateka y'ubukungu bw'ababyeyi be arabuzi. Mon père est né d'une famille pauvre. Papa yavukaga mu muryango ukennye, ariko yaduhaye ibyishimo watigeze abona. Twashoboraga kubona buri kimwe cyose, ariko twasabaga bike bishoboka kuko twari benshi mu muryango. On demandait pas l'inaccessible parce qu'on sait on est nombreux dans la famille. Ku myaka 5, nyirarume wa Drogba yashatse kumujyana i Burayi mu Faransa, ariko abanza kubura visa, biba ngombwa ko yohereza amafaranga ku bantu bari kumufasha kubona iyo visa. Byanatumye Drogba ku myaka 5 ajya mu gihugu cy'Ubufaransa wenyine, cyo kora cyo ahagira amahoro ku kibuga cy'indege cya Charles de Gaulle i Paris. Asanga ategerejwe hari mu kwezi kwa 7 mu 1984. Nyuma y'imyaka 3
Drogba yananiwe ubuzima bwo mu Bufaransa akumbura iwabo, biba ngombwa ko agaruka kuba i Abidjan muri Cote d'Ivoire. Nyirarume wa Drogba avuga ko ubwo Drogba yazaga mu Burayi byari bigoye ku babyeyi be. Mu ntangiriro ababyeyi be barababaye ubwo bamwoherezaga ku kibuga cy'indege, ariko kuri njye byari ibisanzwe. Twavukiye muri Afurika, turabizi ko umwana bari uw'umuryango. Drogba nawe nk'umwana wumvaga ibibera i Burayi atarahagera, irafite amatsiko yo kuhagera ndetse no kureba koko ubwo Burayi bose barata, gusa ngo yaratunguwe ubwo yahageraga. Nanjye nashakaga kujyana na marume kureba uko kuba mu Burayi bimera. Igihe cyose nabonaga aje numvaga nshaka gusogongera ku mibereho ye, ariko sinari nzi ko bigoranye. Nubwo gutandukana bigorana cyane ku mwana n'ababyeyi be, Drogba yerekeje i Burayi aho nyirarume yabaga akina nk'abigize umwuga. Drogba akihagera yasanze koko ari isi itandukanye niyo yabagamo, ariko ntibyamuhungabanya cyane nk'umwana washaka kugera ku nzozi ze. Nyamara ariko ntibyari byoroshye kuko yagombaga nibura guhindura inshuti buri mwaka, bitewe n'uko nyirarume Michel yahinduranyaga amakipe nibura buri mwaka. Muriyumvisha umwana watandukanye n'ababyeyi be, nahageze akaba nta nshuti ihoraho afite, byari bigoye cyane. Nagombaga guhindura ikipe nibura buri mwaka, ariko yagerageje kubyitwaramo neza. Didier yari umunyamasoni adakunda kuvuga. Drogba yagombaga guhindura nibura ikigo cy'ishuri buri mwaka. À chaque fois qu'on partait, j'appréhendais beaucoup les rentrées scolaires. C'est le seul truc qui me gênait en fait dans tout ça, quoi. Le fait de tout recommencer à zéro, buri gihe nagombaga guhindura ikigo, nahoranaga ubwoba bwo gutangira ishuri. Icyo nicyo kintu cyatumaga numva ntisanzuye. Gutangira ku busa buri mwaka, gusa sinari mfite ikibazo cyo kuvugana n'abandi, ahubwo nagiraga amasoni, ari nacyo cyangoraga kugira ngo mpure n'abandi. Nagiye mpura n'ingorane nyinshi, ntekereza ko akenshi byabaga ari irondaruhu, ariko icyo gihe sinabyitagaho. Urabizi iyo ukiri muto ukaba utarigeze ubona abantu mudahuje uruhu, wibaza ibibazo byinshi, ukareba ariko ushaka kwiga byinshi. Drogba ukiri muto, nyuma yo kumara imyaka isaga 3 i Burayi, yagarutse iwabo aza gusura abavandimwe be, aho yongeye gusubira mu ishuri ryaho, ariko nahamara umwaka umwe gusa yongera asubira kwa nyirarume i Burayi. Drogba yatangiye gukina mu ikipe y'abakiri bato, aho nyirarume yakinaga. Nyirarume wifuzaga ko Drogba yazagira ikirenge muke, yamushakiye ibyangombwa byose kugira ngo yemererwe gukinana n'abandi bana. Nyirarume niwe wamurebereraga kuko niwe wabwiraga abatoza aho bagomba kumukinisha. Nabwiye umutoza nti niba ushaka gukinisha Didier ugomba kumukinisha nk'umwataka. Mu 1992 ababyeyi be bagiye gutura mu Bufaransa, maze Drogba ajya kubana nabo, anakomeza gukina mu makipe y'abana. Ku myaka 14 gusa y'amavuko yarageze mu wa gatatu w'amashuri yisumbuye, ariko aza kugira ikibazo cyo gusubira inyuma mu ishuri, maze ababyeyi be batangira gusa nk'abamukura ku mupira w'amaguru kuko bumvaga ko ari wo watumye asubira inyuma muri uwo mwaka. J'étais pas bien, quoi. J'étais pas bien. Puis j'ai redoublé. Ntabwo nari meze neza. Icyo gihe narasibiye. N'ubwa mbere byari bimbayeho. Ubusanzwe nari umuhanga mu ishuri. Ababyeyi banjye batekereje ko ari ukubera umupira. Batekereje ko umupira wari hejuru y'amasomo, maze baravuga bati nta kongera gukina umupira. Bigitangira nagize ngo ni igihano. Nakabaye nariyandikishije mu yindi kipe batazi. Ariko naje kujya kubana na mubyara wanjye wigaga amategeko, yari umukozi cyane mu gihe nge nari naratakaje ibyo gukora cyane. Qui est un bosseur, qui est tout le temps en train de bosser. Et moi, pendant une année, j'avais perdu ce truc-là. Drogba yagezeho ajya kubana na mubyara we, nawe baga mu gihugu cy'Ubufaransa, wigaga aho ngaho ibijyanye n'amategeko. Drogba yari umwana uzi ubwenge. Akigera kwa mubyara we yongeye gushyira umwete ku masomo ye, maze yongera agaruka mu banyeshuri babonaga amanota meza mu ishuri. Akaba arafashwaga na mubyara we wamukoreshaga bihagije, amukuramo ibyumviro byo kuzatungwa n'umupira w'amaguru. Drogba nawe yakiriye inama za mubyara we, maze ashyira umutima hamwe, yumvisha ko nubwo atatungwa na ruhago ariko yakwiga akazatungwa n'ibindi bivuye mu ishuri. Uyu ni Kuri, mubyara we. Arrivé à Poitiers,
ubwo yageraga aha ntabwo yari afite amanota meza ariko mu gihe gito yahise yongera kugaruka mu banyeshuri beza. Ku myaka 18 yasubiye mu kibuga mu ikipe y'abatarabigize umwuga ya Levallois ariko abura umwanya wo gukina muri ikipe yatozwaga na Jacques Loncard. Drogba kuri iyo myaka kandi byabaye ngombwa ko ajya kwiga kaminuza mu by'icungamutungo mu mujyi wa Le Mans. Yahise anerekeza mu ikipe y'uyu mujyi ariko imyaka 2 ya mbere isa n'imugora cyane kubera imvune no kubura umwanya wo kwitozanya na bagenzi be. Ikipe ikaba yaratozwaga na Marc Westerlope. Nashakaga umukinnyi muremure kandi ukomeye kugira ngo azasimburane n'Ibakari mu myaka 2 iri imbere. Nagiye kureba perezida ndamubwira ntumva hari umukinnyi utangaje gusa sinigeze mubona kimwe, nshaka kumutwara akimenyereza kuko Paris Saint-Germain iramushaka. Yaransubije ati warasaza ariko ntabwo twafata umukinnyi utigeze ubona kimwe. Ku myaka 21 Drogba yaje kubona ko agomba kuba umukinnyi nyuma yo kubyara umwana we wa mbere Isaac Drogba amubyaranye n'umugore we Ala Drogba. Aha yagize ati mu 2001 Drogba yaje kugurwa ibihumbi 40 by'amayero n'ikipe ya Genga yo mu cyiciro cya mbere. Aje nabwo akina gusa imikino 11 atsinda ibitego 3 bituma abatoza batamwemera neza. Cyokora ibitego yatsinze byatumye ikipe itajya mu cyiciro cya kabiri. Mu mwaka wakurikiyeho yatsinze ibitego 17 mu mikino 34 anafasha ikipe gusoza ku mwanya wa 7. Nyuma yo kugira umwaka mwiza Drogba yagiye muri Marseille aguzwe miliyoni 3,300 by'amayero, atsinda ibitego 19 anatsinda ibitego 5 muri Champions League, ari nabyo byatumye abengukwa na Chelsea yamutanze akayabo ka miliyoni 24 z'amapaundi, ari nayo menshi iyi kipe yari igurishije umukinnyi. Kugera muri Chelsea yabaye umunyafrika wa mbere wanditse amateka. Mu 2004 Drogba yaje muri Chelsea ahabwa nimero 15. Aje afasha Chelsea gutwara igikombe cya shampiyona cya mbere nyuma y'imyaka 50 batagikozaho imitwe y'intoki. Inafashe kugera muri kimwe cya kabiri cya Champions League atsinze ibitego 16 mu mikino 40. Arongera n'ubundi atsinda ibitego 16 mu mwaka wa kabiri nabwo abantu bari bataramwemera neza. Mu mwaka wa 2006 Drogba yahawe nimero 11 yari ifitwe na Damien Duff, ubundi atsinda wenyine ibitego 33 mu mwaka umwe. Byamufashije kuzamuka no kwitwara neza mu mwaka yakurikiyeho, nubwo rimwe na rimwe yahuraga n'imvune zikabije. Muri Nyakanga mu 2012 Drogba yaje gusezera mu ikipe ya Chelsea amaze kwikinira imikino 226 atsinze ibitego 157 maze yerekeza mu Bushinwa mu ikipe ya Shanghai Shenhua aho yasinye imyaka 2. Ako yarasanzeyo Nicolas Anelka bahoze bakinana mu ikipe ya Chelsea. Aha mu Bushinwa yahamaze umwaka umwe atsinda ibitego 8 mu mikino 11 yakinnye. Mu mwaka wa 2013 Drogba yaje kurega muri FIFA ya kipe yo mu Bushinwa itamuhembaga neza, bituma agaruka i Burayi muri Turukiya mu ikipe ya Galatasaray, ahantu naho atigeze yishimirwa n'abakunzi b'umupira wo muri iki gihugu bamuririmbiraga indirimbo z'irondaruhu. Mu mwaka wa 2014 Drogba amaze kumva ko Jose Mourinho yagarutse mu ikipe ya Chelsea yahisemo kugaruka mu rugo ku nshuro ya kabiri. Icyo gihe Mourinho yavuze ko Drogba ari mu bakinnyi beza batahawe agaciro aho banyuze. Yahawe nimero 15 ayambuye Mohamed Salah wari uyifite, wahise ahabwa nimero 17 nyuma y'ukwezi aza gusubizwa kuri nimero 11. Aha naho ntahiriwe cyane kuko yakinnye imikino 28 atsinda gusa ibitego 4 ubundi asezera burundu mu ikipe ya Chelsea. Yavuye muri Chelsea mu mwaka wa 2015 ajya muri Montreal Impact yo muri Canada aho akina imikino 33 atsinda ibitego 21 ayivamo mu 2017 ajya mu ikipe ya Phoenix Rising maze ayitsindira ibitego 17 mu mikino 26. Drogba yakina ikipe y'igihugu kuva mu 2002 ayisezeramo mu 2014 akinnye imikino 105 ayitsinda ibitego 65. Yanayifashije kandi kujya mu gikombe cy'isi inshuro zigera kuri 2. Kuva yavuka uyu mugabo yirira ibiryo gusa, yakuze abona iwabo muri Afrika akanakunda kumva cyane indirimbo z'iwabo muri Afrika nk'uko goal.com ibivuga. Drogba asobanura ko kugeza ku myaka 40 agikina yabikeshaga kwirinda ibinyamasukari n'ibindi biryoherera ahubwo akirira ibiryo gakondo.
ni umugabo kandi usengera mu nsengero zitandukanye, akajya rimwe na rimwe mu musigiti kuko yemera ko hose haba Imana. Drogba ubwo yabonaga amafaranga atubutse mu 2009 yahisemo kuzana asaga miliyoni 3 z'amayero yo gushyira mu bikorwa byo kwita ku mavuriro, abana b'imfubyi no kugura imiti mu bitaro by'Abidjan muri Cote d'Ivoire. Yashyizeho kandi ikigega cyamwitiriwe cyitwa Fondation Drogba cyo kwita ku bikorwa by'ubuzima bw'abana b'Abanyafrika. Si ibyo gusa kuko yanaharaniye kugarura amahoro mu gihugu cye cyarimo intambara, aho nyuma yo kuva mu gikombe cy'isi cyo mu 2006 yasabye abarwanaga mu gihugu guhagarika intambara. Byanaje no kugerwaho maze abarwanaga mu gihugu cye bongera kunga ubumwe. Icyo gihe Drogba yateguye isengesho ry'amahoro. Mu magambo ye Drogba yagiraga ati: Today, we're begging you from our knees. A country with so much wealth cannot lose itself into darkness in a war like this one. Drogba ended with a clear request. Please, put down your weapons, hold elections, and everything will get better. Uyu mugabo kandi yanagize uruhare mu kumvikanisha abo mu muryango w'umunyatogo Emmanuel Adebayor. Muri Gashyantare 2018, Drogba yahuye na George Weah, perezida wa Liberia, hamwe na Emmanuel Macron uyobora Ubufaransa na Gianni Infantino wa FIFA, abasaba kongera amafaranga yo guteza imbere umupira wa Afrika. Uyu rutayizamu ikibuga cyari cyaramuhiriye kuko yagiye atwara ibihembo ndetse n'ibikombe byinshi mu rugendo rwe rwo guconga ruhago mu makipe atandukanye, harimo n'igikombe cya Champions League yatwaye mu 2012 ubwo yarakiri muri Chelsea. Icyo gihe yatsindiye igitego cyo kwishyura icyo bari batsinzwe, maze bagiye muri penalty Chelsea itwara igikombe. Drogba yatwaye ibikombe byinshi bitandukanye birimo Premier League enye, FA Cup enye ndetse n'igikombe cya shampiyona yo muri Turukiya. Drogba yatangaje gahunda yo gusezera kuri ruhago mu kwezi kwa gatatu mu mwaka wa 2018. Yakiniye amakipe arimo Lorient, Marseille, Shanghai Shenhua, Galatasaray, Phoenix Rising ndetse na Montreal Impact. Nubwo yamanitse inkweto afite imyaka 40, Drogba aragifite ibitego mu maguru kuko mu mikino 3 yakiniye Phoenix yatsinze ibitego 3 byanafashije ikipe kugera ku mukino wa nyuma. Gusezera guconga ruhago ntibivuze ko yagiye kuri umupira w'amaguru, ahubwo yagiye gufasha iyi kipe ya Phoenix Rising abereye n'umunyamigabane gutwara Major League Soccer. Didier Drogba yatwaye ibihembo bitandukanye nk'umukinnyi ku giti cye, birimo watsinze ibitego byinshi muri UEFA mu mwaka wa 2003-2004. Yahawe kandi igihembo cy'igitego cyiza cy'umwaka muri shampiyona y'Ubufaransa, aho naho hari mu mwaka wa 2003, umwaka wa 2004. Yabaye kandi umukinnyi mwiza w'umwaka mu Bufaransa muri uwo mwaka nyine. Drogba yabaye umunyafrika mwiza w'umwaka inshuro zigera kuri 2 mu mwaka wa 2006 ndetse na 2009. Muri Chelsea yabaye umukinnyi mwiza w'umwaka wa 2007 na 2010. Yaje kandi mu ikipe nziza y'umwaka mu Bwongereza inshuro zigera kuri 2. Si ibyo gusa kuko yabaye umukinnyi mwiza w'umwaka muri Cote d'Ivoire inshuro zigera kuri 2 mu mwaka wa 2007 na 2012. Inatwaye kandi igihembo cy'umukinnyi watsinze ibitego byinshi muri shampiyona y'Ubwongereza inshuro zigera kuri 2 mu mwaka wa 2007 na 2010. Yaje kandi kuba umukinnyi mwiza w'umwaka w'umunyafrika, igihembo gitangwa na BBC, aho hari mu mwaka wa 2009. Yaje mu ikipe ya Afrika inshuro zigera kuri 3 mu mwaka wa 2006, 2008 ndetse na 2012. Yigeretse kuri ibyo, Didier Drogba kugeza ubu niwe umaze gutsindira ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire ibitego byinshi bigera muri 65. Aha niho nsoreje ikiganiro ibyamamare muri siporo. Ginari Usugi Florence mbashimira ko mudahwema kugikurikira.